Reka tugaruke nanone tubaha ikaze mu Isango Sport yo kuri uyu wa mbere. Namaze kuvuga nti turi kumwe na vice president w'ikipe ya Rayon Sport akaba ari Kayisire Jacques. Arazwi cyane umupira nyarwanda, yarawukinnye, yarawuyoboye ndetse kandi noneho usibye no kuyobora muri rusange ubu ngubu arimo nk'umuyobozi mu ikipe ya Rayon Sport, nk'umwe mu bayobozi burya vice president n'umundi abari ijambo president. Kayisire, reka tuguhe ikaze ku Isango Star. Murakoze cyane. Umuntu yavuga ngo muri rusange umwaka w'imikino 2021-2022 mu ikipe ya Rayon Sport mwatangiye mutsinda, kusibye gutsinda muri rusange nk'umuyobozi mwawutangiye gute? Twawutangiye neza ugereranyije n'umwaka ushize, ngira ngo murabizi ko habayeho igikorwa cyo guhindura stati ya association Rayon Sport n'ubuyobozi, hanyuma dukora season hari ibibazo bitandukanye, ariko ubu ngubu nibaza ko uyu mwaka ni umwaka wa kabiri hagiye habaho impinduka ku rwego rw'ikipe mu bakinnyi, ubona ko rero bitanga icyizere. Navuga ko byatangiye neza. Ku bijyanye no kwiyubaka uko mwabyifuzaga niko byagenze? Nibaza ko muri rusange urebye uko twabyifuzaga byagenze neza. Urabizi ko no mu kwezi kwa mbere haba harimo ubundi buryo bw'uko wakongeramo abandi bakinnyi. Nibaza ko rero muri makeya byagenze neza 90%. Ubwo 10 ribura harimo nk'abakinnyi n'ubundi wari witezwe cyane ni Soares umunyabrazil. Ntabwo yagaragaye ku rutonde ndetse amakuru hari nuko agomba gusubira muri Brazil. Duhe ukuri kwabyo muri rusange, habaye iki n'icyabuze? Habayeho ko ikipe yari mufite hari ibyo tutabashije kumvikana, ariko n'ubundi urumva isoko ryo kugura no kugurisha buriya iyo mwagize contact n'abantu hari igihe n'ubutaha mwongera mukavugana bakaba babaha undi mukinnyi cyangwa namwe mukabaha undi mukinnyi. Ibyo ngibyo mu kugura no kugurisha byo ni ibintu bisanzwe. Hari icyizere ko wenda azongera akaza mu ikipe ya Rayon Sport mu kwezi kwa mbere? Turazakomeza tuvugane n'ikipe ye. Urabizi ko hahora impinduka, ashobora no kugenda yaba akigerayo akabonye indi kipe. Ntago biri statike ngo ari bugenda ategereze Rayon Sport. Ashobora kugerayo rero agahita abona indi kipe, ariko ntago bibuza ko abantu bagenda bashaka abandi batandukanye. Gusa tuzakomeza tube en contact nabo kuzageza muri ayo mezi ya transfer, turebe nuko bimeze. Hari n'igihe no muri ekipe wenda umutoza ashobora kuvuga ati ndabona atari we ngikeneye cyane, nkeneye undi. So amezi 3 ni menshi kugira ngo habe habaye impinduka mu mupira w'amaguru. Hanyuma tukiri kuri uyu mukinnyi, muganira n'umutoza yari yavuze ko ari umukinnyi abona ari ku rwego rwa Rayon Sport yakoresha? Yavugaga ko ari umukinnyi mwiza, adusaba cyane rwose ko twakora uko dushoboye kugira ngo ajye mu bandi, ariko ntabwo byakunze. Turacyari ku bijyanye no kwinjira muri ekipe muri rusange, turende bitaranagenze neza uko buryo byagenze neza akenshi mu mwaka bigarutse cyangwa byanashimiwe. Mu rutonde mwatanze urutonde rw'abakinnyi bangahe kugeza uyu munsi muri federation, ku buryo abakunzi ba Rayon Sport bakwizerana umubare usigaye mu kwezi kwa mbere? Twatanze urutonde rw'abakinnyi 30. Hanyuma ubwo igisigaye ni ukuzareba mu kwezi kwa mbere niba ari wenda ari impinduka umutoza yifuza ko zahinduka. Ubwo nabyo ni ukuzabiganiraho uko amarushanwa agenda yigira imbere. Kuri urwo rutonde hariho Kwizera Olivier umunyezamu? Nawe ariho. Ntagaragara ariko turacyafite ibiganiro nawe, ariko turizera ko bizagenda neza. Niki gituma atagaragara muri equipe ya vice president? Urebye biracyari mu maclose yagize amasezerano,
tukaba rero turimo kuvugana nawe ariko twizera yuko bizagenda neza. Yaba navuga ngo ni amakosa y'ikipe ya Rayon Sport cyangwa naye ku giti cye yatuma ataza gutangira na bagenzi be? Uko contract yari imeze yifuzaga ko yahinduka, so ntabwo ari ikosa ry'umwe cyangwa uwundi, ni icyifuzo yatugejejeho cy'uko amasezerano ye yahinduka. Ubwo rero ibyo ngibyo bigomba kuganirwaho kugira ngo n'impande zombi kugira ngo tugire ibyo twumvikana. Ubu tugiye kwitegura cyangwa se shampiyona y'u Rwanda igiye kugera ku munsi wa kabiri, hari icyizere kingana iki ku munsi wa kangahe Rayon Sport yakwitegura cyangwa se abakunzi bayo bakwitegura Olivier Kwizera? Sinatanga umunsi neza kuko iyo uri muri negociation hari igihe bikunda vuba, hari igihe bitindaho gatoya, ariko nabaye icyizere. Urabizi ko nidukina umukino wa kabiri hazahita hajyamo break y'ikipe y'igihugu. Yego. Hagati aho ngaho rero tuzaba dufitemo umwanya wo kugira ngo tuganire no kugira ngo tubyihutishe. Amasezerano ye mwasanze azarangira n'uhe cyangwa se n'icyo gihe? Amasezerano ye akoze ku buryo iyo umwaka urangiye habaho aba renuvere automatikoma cyangwa afata uwundi mwaka mu gihe cyose impande zombi ntawe ugize icyo asaba mu kuyahindura. Ibyo rero niho bishingiye. Olivier akaba we yarifuje ko hari ibyahinduka, tukaba rero turi mu biganiro. Ariko icyizere kirahari abakunzi ba Rayon Sport bicare batuze, Olivier Kwizera n'umukinnyi wa Rayon Sport. Icyizere rwose kirahari nta kibazo. Hanyuma rero tujye muri shampiyona ya nyayo noneho. Mwayitangiye gute usibye kuba uwo hanze abona ari amanota 3 yabonetse, mwebwe batwaye imbaraga zingana gute? Ubwo umuntu dusangize na experience no kuri uyu mwaka uko umunsi wa mbere mwabonye? Wabonye ko ku munsi wa mbere twakinnye n'ikipe ya Mukura, umukino warangiye ari 1-0. Buriya icyo umupira uvuze ni igitego. Ubwo rero ikipe yatahanye amanota 3 ku mukino wa mbere. Byagiye bigaragara rero ko harimo ibintu biri tactique, wenda automatisme mu bakinnyi itari yaza. Yego. Ariko hagiye haratwa n'ibitego byinshi. Wabonye umwana Prince ibitego yagiye arata imbere y'izamu. Biriya byose rero no kuzagenda buhoro buhoro bikosoka ku buryo hari icyizere cy'uko imikino iri imbere iyo automatisme mu bakinnyi zaba yatangiye kuza, bikaba zaba ari ibintu byiza cyane. Hanyuma rero turinjira muri rusange kuri uyu mukino ubwo ategurwaga. Mwarumvise ko amakuru cyangwa se bivuga yuko Masud Juma atumvikanye cyangwa se atakumvikana n'abamwungirije nk'ubuyobozi, ariko mwarabyumvise? Twarabyumvise. Ukuri kwabyo ni ukuhe rero? Ngira ngo Masudi yarabisobanuye. Yasobanuye ko nta kibazo gihari. Namwe se nk'abayobozi niko mubyumva? Natwe rwose niko bimeze. Kubera ko yaba ikipe ye akorana nayo staff technique, yaba twebwe turavugana umunsi ku wundi. Ibyo bibazo rero ntago twigeze tubyumva. Nibaza ko wenda abantu bashobora kuba baravuze ibitari byo. Kuri guhari nuko ari abakorana nabo barumvikana, ari natwe muri komite turumvikana na staff nta kibazo. Harategurwa umukino w'umunsi wa kabiri. Ikipe ya Rayon Sport igiye kwerekeza mu karere ka Rubavu gukina n'ikipe ya Rutsiro Football Club. Ni ikipe igiye gukina umwaka wa kabiri muri shampiyona y'u Rwanda. Si bwa mbere igiye guhura na Rayon Sport ku mwaka ushize, barahuye bari kumwe mu itsinda na Kiyovu Sport na Gasogi United. Vice President, nk'ubuyobozi mbe na mbere uyu mukino uteguye gute? Navuga ko witeguye neza. Ejo ikipe ifite urugendo, barazinduka bagana i Rubavu. Yego. Tunasaba cyane za fan club n'abakunzi ba Rayon Sport ko ubu ngubu dukeneye amaboko yabo
mu gushyigikira ikipe, ari ukubagenera prime, ari ukugira ngo ikipe ibashe gukora izo logistique zose. Hakenewe amafaranga agera nko kuri miliyoni 2 kugira ngo urwo rugendo. Tukaba tunasaba rero abakunzi ba Rayon Sport kuyiba inyuma bakayifasha banyuje kuri iriya platform yacu ya digital y'akanyenyeri 702. iyo ugiyeho ubona aho bagenera prime abakinnyi. Muri iyo harimo prime rero, hazavamo n'amafaranga y'urugendo yo kwishyura izo hoteli. Ibyo rero turagira ngo abakunzi bacu ba Rayon Sport batangire bashyigikira ikipe muri urwo rugendo. N'ubundi kubera n'impamvu za wenda za covid, harimo bamwe batazabasha kuva i Kigali ngo bajye i Rubavu. Ayo mafaranga n'ubundi bari kwishyura y'urugendo, kwipimisha kuri covid, bashobora gufasha ikipe baciye ku kanyenyeri 702 urwego, hanyuma bagakomeza amabwiriza. Ubwitabire bw'akanyenyeri 702 urwego burangana gute Vice President muri iyi minsi? Muri iyi minsi kubera ko amarushanwa yasaga nkaho cyangwa yari ataratangira, ubwo rero abakunzi bari bamaze iminsi wenda batabyumva, ariko ubu shampiyona yaratangiye. Ni kimwe rero mu kintu gifasha ikipe kugira ngo abakunzi bayo bayibe hafi, bayifashe muri urwo urugendo rwa finance. Akaba ari ibintu rero bikenewe tuzanakoresha kuva ubu shampiyona yatangira kugeza irangiye, kugira ngo n'abakunzi batabashije kuza kuri stade, cyane cyane ko twabonye ko bagiye bavuga ati birahenze. Ariko ushobora wenda kutabona ayo mafaranga 7,000 arimo kwipimisha na tickets, ariko turakora uko dushoboye kugira ngo umupira tubagizaho aho bibaye ngombwa. Nabo rero turabasaba rwose gusapotinga ikipe, gushyigikira ikipe, bakayiba inyuma kugira ngo abakinnyi babashe kugira morali, habeho gukuvura ibyo bintu byose ikipe ikeneye. Cyane cyane yuko hari amafaranga menshi cyane yagiye muri recruitment y'abakinnyi. Ubu rero bisaba kongera kwiyubaka mu rwego rwa finance. Turasaba rwose abantu bo muri za fan club, turasaba abakunzi bari mu Rwanda hose kugira ngo bashyigikire ikipe muri match izaba ejo bundi kwa gatatu. Ubundi ku bafana bayobowe mu buhe buryo? Abafana barimo ibice bibiri. Hari abafana bari muri fan club za Rayon Sport. Buri fan club ikaba ifite n'umuyobozi wayo. Uwo muyobozi wayo akaba ari nawe uhagararira iyo fan club mu rwego rw'amategeko. Hanyuma hari n'abakunzi batandukanye bo batari muri izo fan club, ariko bakunda gukurikira Rayon Sport, bakunda umupira wayo. Abo nabo barahari. Ngira ngo murabyibuka dukora iyandikwa ry'abakunzi ba Rayon Sport, dukoresheje akanyenyeri 702. Ubu ngubu umubare ugenda wiyongera ku buryo ugeze hafi nko ku 30,000 n'imisago. Umva ni umubare munini, ariko ngira ngo ni igikorwa gikomeza umunsi ku wundi. Nibaza ko rero uburyo byubatse biha buri muntu wese kuba yakwibona muri ekipe ya Rayon Sport. Hari
mu minsi ishize cyangwa se no mu gihe cyashize twabonaga abafana bayobowe ku rwego rw'igihugu n'umuntu umwe cyangwa se na komite ihari, ariko nyuma y'uko komite y'ikipe ya Rayon Sport yari mu gihe cyashize bisa nkaho hari uburyo RGB ndetse na minisiteri bagiye babihindura, icyo gihe hari na fan club bisa navuga ngo zazacitsemo kabiri, bamwe ku gice kimwe abandi bari ku rundi ruhande. Vice President, uyu munsi bayobowe gute, noneho ninde ubayoboye cyangwa n'ubundi baracyari muri rya huriro ryabo bahuriyemo muri rusange ntawe bayoboye ku rwego rw'igihugu? Uko stati nshyashya ivuga ni ukuvuga ko mbere fan club ntabwo zari ziri mu buryo bw'amategeko. Yego. Ubu ngubu rero mu buzima gatozi bw'uko stati yubatse ya Rayon Sport, abayobora fan club nibo banyamuryango b'inteko rusange ya association ya Rayon Sport. Hanyuma mu buryo bwa coordination uko stati bivuga ivuga yuko umusekreteri general cyangwa umunyamabanga mukuru w'iyi association biri mu nshingano ze zo kuzakora coordination. Navuga nanahera aho ngaho menyesha abakunzi yuko vuba aha ngaha mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri tuzaba twarangije gutoranya umunyamabanga mukuru, kuko twatanze itangazo ry'akazi, abantu baradepoza baduha CV zabo cyangwa ubunararibonye bwabo, tukazakoresha rero guhitamo interview, hanyuma ubwo ngubwo tukaba twitegura nyine kuzagira noneho umukozi uhoraho secrétaire général wa association uzajya ureba ubuzima bwa association ku munsi ku wundi. Ubwo reka no mite bijyana n'ikipe muri rusange, umusaruro w'umunsi wa mbere wa shampiyona ku bafana no urangana gute? Ku bafana ngira ngo mwarakurikiye yuko amabwiriza avuga yuko ari 50%. Stade buriya y'umujyi wa Kigali hari i Nyamirambo ifite capacité y'ibihumbi 7. Hanyuma 50% ubwo ni 3500. Navuga rero ko umunsi wa mbere byagenze neza kuko hinjiye hafi abantu bagera ku 3000. Murateganya kwakira abangahe noneho i Rubavu? Ese mwamaze kuvugana nabo bazakiriye umukino? Ubwo ni Rutsiro, manyafana bazajyayo ngo barabari bangahe, bari limite namwe murababona? Match ya Rubavu ifite umwihariko kuko iriya stade kugeza ubu ngubu ntabwo iremererwa kwinjiramo abafana. Muzi ko habayeho ibibazo by'umutingito. Yego. Ubu ngubu ntago baremererwa kwakira abafana kugeza wenda amabwiriza mashyashya aje, ariko gukina mu kibuga nta kibazo. Ubwo rero kubera ko hakiri ayo mabwiriza ameze gutyo, niyo mpamvu twanahoze dukangurira abakunzi ba Rayon Sport ko bashakaga kuza. Yego. Bahoze baduhamagara bati mutubwire uko twabigenza, turashaka kuza i Rubavu, tuti ariko kugira Rubavu ubu ngubu ntago abafana bemerewe. Kubw'ibyo ayo mafaranga mwari gutegesha imodoka, mwari kuziriha kuri ticket, mwabikora mushyigikira ikipe nyine mukabinyuza ku kanyenyeri 702 urwego, hanyuma ayo mu mafaranga akazadufasha agafasha ikipe mu kugenda nyine reba ibijyanye n'imodoka za resitora, aho abakinnyi bazarara, prime yabo. Ibyo byose rero turifuza ko abafana babidushyigikiramo kugira ngo umukino w'umunsi wa kabiri wa shampiyona uzagende neza. Hanyuma rero ibutsa abafana, wenda tugana no ku musozo, uburyo bagomba gushyigikira ikipe ya Rayon Sport muri ibi bihe noneho. Yes, muri ibi bihe nta kundi utabashije kuhagera ashobora gufasha ikipe ye ya Rayon Sport, ari nayo y'abakunzi benshi, gukomeza kubikorera mu buryo buri digitali bw'ikoranabuhanga, unyuze kuri 702 urwego,
hanyuma ugahitamo, hari aho ugera ukabona kwiyandikisha wenda ushaka kwinjira mu kubona inimero y'indangamureyo, ushobora kwandikisha undi muntu, harimo rero na prime y'umukinnyi. Ushobora kubikora rero unyuze kuri iyo option yo gutanga prime, hanyuma noneho ukaba wakwishyura, harimo amafaranga atandukanye, ugahitamo ayo wumva ushoboye ugashyigikira ikipe. Ubutumwa bwihariye no ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport mu bice bitandukanye by'isi? Ubutumwa navuga bwihariye ni ugukomeza gushyigikira ikipe, bagakomeza kuyiba hafi, hanyuma bagakomeza no kugira ubumwe, kugira ngo iyi shampiyona tugiye gukina noneho ntabwo ari match 13 nk'uko byari bimeze, ni shampiyona ndende. Buriya byaranagaragaye muri shampiyona ishize yuko buriya umufana wa Rayon Sport kiba ari igitego kimwe. Yego, ikipe iza mu kibuga ishaka icya kabiri. Yes, ikipe igiye gukina na Rayon iza rwose ishaka igitego cya kabiri. Igitego rero cy'abafana ni ngombwa cyane, tugomba kuba hafi tukashyigikira ikipe yacu, kugira ngo turebe ko uyu mwaka tuzaserukira igihugu tugatwara igikombe cya shampiyona, noneho tukazahagararira n'igihugu. Iyo niyo ntego y'uyu mwaka. Navuga nti urukumbuzi ni rwinshi ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport namwe ubwanyu mu guserukira igihugu? Cyane rwose, umuntu wese nicyo atubaza ati hashize igihe tudasohoka. Hari abavuga ngo abakinnyi bakumbuye Kanombe. Yes, ati mukore rwose uko bishoboka, hatane kugira ngo uyu mwaka nibura Rayon Sport izasohokera igihugu. Ibyo rero ni inyota kuri buri muntu, ariko kugira ngo tubigereho ni imbaraga za buri muntu, ni ugushyiramo ubwo bumwe, ni ugushyiramo izo mbaraga, tukafasha mu rwego rwa finance, cyane ko amaboko ya Rayon Sport ni abafana bayo. Birasaba rero ko baba hafi kugira ngo iyo ntego tuzayigereho. Ni umwaka wa kabiri ko utandukanye n'uwa mbere wenda muyoboye muri abayobozi, experience itandukaniye cyangwa ni kimwe kubona kiri kubagonga cyane nk'ubuyobozi? Ngira ngo twagezeyo umwaka ushize mu buyobozi dusanga abakinnyi bahari. Yego. Uyu mwaka rero wari umwaka byadusabaga gukora recruitment. Recruitment rero nayo ni periode mu buzima bw'ikipe, ni igice kigize ubuzima kitoroshye. Yego. Kuko nshobora gukora amahitamo yanjye ntaba amahitamo ya coach agahitamo amahitamo ye, ntaba amahitamo y'abafana. Buri wese abavuga ati uriya niwe ushoboye, uriya ntakashoboye. Ayo mahitamo rero kugira ngo muyahuze ni ikintu kitoroshye. Ikindi navuga ni ikijyanye nyine na finance. Ushobora coach guhitamo umukinnyi, wajya kuvugana nawe ugasanga amafaranga ni menshi, hagasigara kuvuga ati se ndashaka undi wa makeya wenda ajyanye n'ubushobozi bwanjye, uyu nguyu se ndaza kumureka cyangwa nkomeze nshaka yandi. Periode ya recruitment ni periode ikomeye cyane, ni periode ikomeye. Ni ubwa mbere twari tubikoze nk'abayobozi. Ikindi muri finance gushaka ubwo bushobozi, murabizi ko Rayon Sport nta handi ikura mu bafana bayo. Abafana bayo rero hari bamwe bakora za business wenda ugasanga ntizigenda neza kubera covid. Icyo nicyo navuga gikomeye. Ikindi wenda navuga gikomeye ni ukubaka ubumwe bw'abareyo. Twasanze hari icyo kibazo, bisaba yuko habaho kuganira ku nzego zitandukanye, habaho kuganira
ibyo nabyo byafashe umwanya uretse ko ni process yego twizera ko izakomeza kugenda neza. Navuga ko muri make ari icyo. Ikindi cya gatatu wenda navuga ni ibijyanye wenda ni n'abakinnyi mu buryo butandukanye, haba muri management yabo, haba mu gukora za negotiation. Ibyo byose nyine ni ibintu twagiye duhura nabyo umwaka ushize tutahuye nabyo, ariko icyo navuze ku byerekeranye n'ubumwe, umwaka ushize twahuye nabyo tugitangira, abantu batabyumva neza, bisaba gukora ibiganiro byinshi, amanama menshi, ariko ubu ngubu birasa nkaho bimeze neza nta kibazo. Abakinnyi mwaguze uyu mwaka nibo umutoza yari yifuje yabagizemo uruhare 100%? Si bose, kubera ko we yatangiye inyuma ho gatoya. Hari abakinnyi umubare mukeya yasanze twarakoze negotiation nabo, ariko ntabwo ari benshi par raporo yabo twafashe ahari. Ariko abo yasanze twarafashe nabo yarabapresiye, ngo yavuze ko nta kibazo. Ubwo rero ubwo abakinnyi bose afite atubwira yuko azagenda akorana nabo muri shampiyona, kuko ifite na match nyinshi kurusha y'umwaka ushize. Mu bijyanye n'ubuyobozi urabimenyereye, wenda na coaching hari abantu bamusanzwe bamenyeranye, munaziranye, wenda binatuma ugiraho n'ubwo bumenyi nka vice president, wenda ku makuru dufite. Byaba byarigeze bibaho ko mu bakinnyi mwaguze haba hari umukinnyi waguzwe atari we mwifuzaga? Byavuzwe ko hari umukinnyi w'ibumoso nyuma mwifuzaga, nyuma bitewe n'izina rimwe gitenwa na mugenzi we mugura mu kibuga hagati. Sinzi niba nawe mbere na mbere mwarabyumvise? Ibyo ngibyo nigeze kubyumva, hari umuntu wabimbwiye mu gitondo, ariko ntabwo ariko bimeze. Nahoze mbisobanura, ikintu cyitwa guhitamo. Yego. Guhitamo, ngira ngo nibura ibyo byumva, hari umutoza uvuga ati ndaregreta cyane kuba ntarafashe wenda Patrick Vieira cyangwa ntarafashe umukinnyi runaka, yaje mu ikipe yanjye sinahita mbona tala afite. Ibyo rero ni ibintu bisanzwe mu mupira. N'ikindi kintu kiri mu mupira, ngewe nshobora kubona utari umukinnyi mwiza, ariko wowe waba uri undi mutoza ukabonamo uwo mukinnyi impano. Ibyo rero ni ibintu bibaho mu mupira w'amaguru, ariko ntabwo iryo kosa uko barivuga ntabwo ari byo. Ukamva byaraturutse ku kirero? Sinavuga ngo byaturutse kuki, ariko ikintu nkeka nuko wenda buriya marangamutima y'abafana nayo hari igihe agiramo uruhare. Umuntu akavuga ati oya, ariko buriya wasanga ari uriya bashakaga, ugasanga rero wenda abantu babivuze ku buryo butandukanye. Ariko mu kintu cyerekeranye na recruitment, nashimira cyane vice president wacu Roger, kuko niwe ushinzwe football na competition, yabigizemo uruhare rukomeye cyane rwose. Ngira ngo muri iyi periode ntiyanaryamaga, kubera ko habaga hari kuvugana n'abakinnyi, kandi twagiye, urumva ko twagiye tukagera na za Brazil. Brazil amasaha baba bafite hano siyo tuba dufite hano, akomoka negose bigakunda. Yes, hari abo twavuganaga, aba agent bari muri za Amerika, amasaha yo muri Amerika n'amasaha yo mu Rwanda na amasaha atandukanye. Ugasanga rero iyo uri muri izo nshingano, ntabwo biba byoroshye, ufite n'icyo gitutu cy'abafana bose, ariko navuga ko byagenze neza. Hari
Rayon Sport yafatiwe ibihano yuko itazagura mu gihe kiri imbere bitewe n'umukinnyi amafaranga ye mwarayishyuye murategura kuyishyura mwabyakiriye mutubundi ya turateganya kuyishyura kuko FIFA yaratwandikiye itubwira ko igihe hazongera kubaho periode ya transfer tuzaba tutemerewe ariko turateganya kuyishyura ntizuzategereze ko icyo gihe kizagera ariko navuga ko ibi byose ni ibibazo twagiye duhura nabyo byagiye biba tutaraza ariko tugomba nyine kubikora kuko inshingano twarazifashe nta n'uduhatiye kuzifata icyo gihe rero ndumva tuzahagera twabishyize kuri gahunda. Turi gusoza ariko twibutse abadukurikiye ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ko kuwa gatatu hari umukino w'ikipe ya Rutsiro abafana ntabwo bemerewe kujyayo ariko kuba abafana batemerewe kujyayo ntabwo gutanga umusanzu wabo biri buveho birakomeza. Visi Perezida bibutse bwa buryo n'ubundi. Yes, uburyo bwo gushyigikira ikipe ni ukunyura kuri koranabuhanga unyuze ku kanyenyeri 702 urwego ugakurikiza amabwiriza noneho urasangamo aho ukanda kuri prime y'abakinnyi ushobora rero guhitamo harimo 500 harimo 1000 harimo 2 harimo 5 harimo 10 20 ndetse n'ayandi ushaka kurenzaho nabyo birimo ubwo rero turifuza rwose ko abakunzi bacu babishyigikira bakatanga iyo support kugira ngo ejo ikipe nigerayo izagerayo amahoro nta bibazo. Hanyuma ikindi nuko buriya abakinnyi ubu ngubu basigaye batubwira bati prime mugomba kuyizana ku kibuga kubera yuko ubu ngubu rwose twarakaniye nta kipe izongera kudutsinda mujye muza mwitwaje prime. Ubwo rero kugira ngo prime izabe ihari kuwa gatatu nuvuga ngo tugomba kubikora ejo no kuwa gatatu mu gitondo kugira ngo perezida iyo match rwose nibayitsinda aho irubavu iyo prime rwose bazahite bayibona ku kanya. Reka tugushimire cyane kwitabira ubutumire bwacu Visi Perezida. Murakoze cyane. Ni Visi Perezida w'ikipe ya Rayon Sport ni Kayisire Jacques twari kumwe niwe unadusoreje ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi Isango Sport. Tubonane ku munsi w'ejo ku 12:00 bibe byiza kuri mwese gahunda z'Isango Star zo zirakomeza.